Anamwalila anamwa. Anamwalila anamwa. Anamwalila anamwa. Anamwalila anamwa. Dore Yarapfuye nazagaruka. Dore Yarapfuye nazagaruka. Anamwalila anamwa. Anamwalila anamwa. Namwalila Polo Kagame ni marehemu. Anamwalila kuhungeta vanu, kusenyera vanu, kufata kungufu, kuzura bapfuye, kushimuta vanu, vyerekana ko. Anamwalila. Anamwalila. Anamwalila anamwa. Anamwalila anamwa. Anamwalila Polo Kagame ni marehemu. Anamwalila kuhungeta vanu, kujijisha vanu, rufoto twinshi, guma murugoho, video nyinshi, ntumucibyeraha, vyerekana ko. Anamwalila anamwalila anamwa. Anamwalila anamwa. Anamwalila. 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 Anamwalila anamwa. Anamwalila anamwa. Anamwalila anamwa. Anamwalila anamwa. Abafiti fumba ni muikomeze, basenga rozari muvugisha pure, shena imamu dua yuru. Okay. Anamwalila zona ni kubabivuze muri rwa rurimi yarapfuye. Alifariki dunia. Paul Kagame rero yarapfuye, ibimenyetso ni byinshi cyane, kubashaka kumva no kubona kuri ibyo ni bimenyetso. Ntabwo ariko rugamba turwana, ariko tugomba kubanza kumenya ngo umwanya wa Perezida Paul Kagame warumaze iki. Warufite akahe gaciro n'ubuhe buremere bwari buhari Paul Kagame akiri muzima atarashira ubwonko ngo babike cyangwa bajugunye cyangwa bigenze ko babigenze. Nk'uko twabivuze rero, buri gihe turabivuga kandi ni ibintu bigaragara buri wese, ariko ikibazo gihari ni kimwe. Hari abantu badashaka kumva, hari abantu badashaka kubibona uko biri, barabona n'amaso yabo ariko ubwonko bwabo ukabategeka kuba ngo bihakane. Hari ibintu byinshi cyane dushobora gushingiraho twemeza ibi bintu. Si uko inkotanyi zaje ari abana beza ngo baje bakunda abantu, oya. Baje ari abicanyi, baje ari abantu bigize abahatari, niko navuga. Baje ari abantu babona ko umunyarwanda uri mu gihugu ntacyo avuze, ntacyo amaze, nta bwenge, ari igikinisho, arutwa n'igipupe. Ibyo ngibyo muri gahunda y'inkotanyi niko byagenze. Kandi urwango rw'ubaje waruzanye ntabwo ari ibanga, baje basahura imitungo. Ibyo byose ni ibintu inkotanyi zakoze ku buryo utavuga ngo kubera ibiri kuba ngo Paul Kagame yarapfuye, oya. Hari ibintu biba bigomba kwisobanura. Niba umuntu ashobora guhagarara akavuga ati Perezida Paul Kagame yarapfuye,
uwo mu president ntiwongere kumubona ukundi ukamubona muri video gusa na video ntigihari aragafoto kajya gahagarara hariya niba ari mu rugwiro gucyapa iyo kare gafoto gahagaze ndasaga ngatembagara wagira ngo nagashushanyo bwa bushushanyo bwa kera bwa bundi biriya bigaragara muri ntuze muri za Egypte ukaye ngo nagashushanyo k'umuntu bahateretse hari ibikorwa byinshi cyane twagiye tubona byagiye byigaragaza uko abasirikare basazi bagatuma umutwe uko batangiye guteka imitwe gushimuta abantu biki n'ibiki uvuze wese tireke iyo nkuru mbi ntiyumvikane abagashimuta ryapfunwe mbabwira Paul Kagame rero umugupfa kwiwe yarapfuye ariko abandi babisigarana mu nyungu zabo bwite ubwonko bwabo burabizi neza ko umuntu adahari ariko noneho mu nyungu zabo bwite za politike z'umutungo inyungu z'ishyaka Paul Kagame arahari mu bwonko bwabo bana ariko mukuri kwabo barabizi neza ko umuntu adahari Jewe nigeze kubabwira nigeze gutohoza rwose nibareza umugabo itabamuri cyarambira ati ibyo bintu rwose byuca amarenga ntawe bivuguko Bamporiki arashinzagiye kwa Edamange ati nyabuna vuga icyo ushaka cyose wifuza ariko rwose uceje kiyo nkuru ndetse unayivuguruze muzu bw'inkotanye zikora agenda uvuguruze ibyo wavuze icyo kintu kirahari noneho ibyo bivaho Mwabonye uburyo idamanja kivuga ibyo bintu bahise bohereza umwe bahise bafata umwana baramushimuta umwana ataha atavuga ari kiragiye akore yicara rwose Imanza za idamanje impamvu njya ntukana n'abantu benshi cyane yanze kuburanira mu muhezo aravuga ati ibyo navuze biri kumugaragaro ni mugende mubizane mu rukiko nta mpamvu mburanira mu muhezo bintu byaravuzwe cyane padi na Imana yakomeje kubivuga cyane ni benshi babivuze ariko ku nyungu za bamwe kubera ko bubakiye politike yabo ku muntu bakavuga batuba twarwanaga nawe n'uyu none arapfuye na politike yacu irapfuye tugomba kumurekeraho agomba kuhaguma akaba ari cyo kibazo gikomeye cyane kuri politike ya Nyarwanda mbabwira ngo amashyaka Iya kiza kuba nk'itimu ya volleyball cyangwa ya basketball cyangwa ya football ariyo mwita soccer afite izamu rimwe atsindamo twakagombye kuba twararangije kwisubiza gakondo ariko amashyaka dufite ameze nk'abahatana uyu Naimana araguruka ati jewe ngiye no kwivuga kuri radio mpuzamahanga Undi nawe akaba yasimbutse ya telefone yanditse ati uwo mugabo arabeshya Paul Kagame arahari twamubonye. Murumva ikibazo dufite. Kubera ko bamwe bamufite mu nyungu zabo bwite na politike yabo nihishingiye. Kuvuga ko Paul Kagame yapfuye kandi politike yabo yari yubakiye aho kuri uwo muntu ko ari we barwanya kwinda ari bizima ni ikibazo. None yarapfuye. Politike nawe hitipfa. Hitita umurongo. Mu gihe abandi dufite politiki yo kuvuga ngo tugomba kurwanya sisteme yose kavaho bandi babona ko umuntu umwe ari we kibaza ibindi byose byari sawa none reba nubundi uwo muntu yarapfuye murebe ibihari iyo mpamvu sisteme yose igomba kuva Paul Kagame yarapfuye ibimenyetso birigaragaza buri munsi Nikimenyimenyi urwanda bahise baruragiza Amerika basinyira Amerika ko izarugenza kwishatsi zakora igishatse Yo mbabwira ngo nimuje muhaguruka mubwira aba bantu imbona nkubone muraba ngongo baransubize wacu baragikubera ko mwebwe muri abatumwa babita gute murahatswe ntabwo mwigenga Ku itariki 20 z'ukwa gatanu umwaka w'2020 nibwo Vincent Biruta yasinyanye amasezerano na Amerika avuga ku Rwanda rutanze Amerika izarukoresha ikishatse kwa ariyo mpamvu naka kanya mubona Paul Kagame wanyu mu bukwe
ntimumubone mu nteko ntimumubone yasuye abaturage ntimumubone mu nama agenewe mo keretse inama zungu bateguye kandi nabwo nabyo bimaze kugaragara ko video originale barayizana bagatereka hariya barangiza bakayifata bakayikina bashyizemo Paul Kagame wabo je mwarabibonye mu bukwe bwo kwa bw'umukobwa rwigema mujye mwibaza iki kintu mu gitekerezeho ngo Paul Kagame none ngo ntiwamubonye ngo hariya ngo ntiwamubonye hariya ubukwe bwo kwa rwigema bufite version ebyiri aho Paul Kagame ari kuvuga mu ijambo n'ubukwe bw'umwimerere buziri wa Paul Kagame hari ubundi bukwe nabwo muherutse kubona yatashye mu bukwe perezida wanyu mu myaka ishize y'agacinyizo mwigeze mumubona yatashye ubukwe ari kuvuga amagambo nkari noneho uko abaturage bakomeza gucana ku maso niko ryapfunwe ryaba kagatsiko gasigaranye iyo ngoma n'abakorana nabo bari muri opposition hano sintinya kubibabwira mu nyungu za babandi politiki yabo yari yubakiye kuri Paul Kagame bakomeza kujya inama y'uburyo bakina ibintu ariko video amafoto si ikibazo iyo biciye mu mucyo nta nubwo ari ibikorwa nyirizina ibikorwa nyirizina nibyo umuntu yakoraga muri iyo video ese mwigeze mona Paul Kagame avuga ngo ibi bintu ndi kumva abo bantu bari gushimutwa abo bantu bari kwicwa bavugira abaturage ese ko yagiraga ingeso yo kwibonekeza gushaka kujya gushaka amajwi mu baturage ngo kwangwa abikundishweho nubwo yabikundishagaho yarangiza kabica iyo mikino byararangiye turavuga tuti ese Ange Kagame byagenze bite ejo bundi mutuzaniye ama video adafashe adafite 12 ngo bari bari kubyina mumbwire aho ikibazo cy'u Rwanda gikomereye perezida wanyu we nta hari wari kubyina aranezerewe ikibazo ro kikabiki ese bizagenda gute mu gihe amakuru nyayo azagaragaza ko Paul Kagame yapfuye koko abandi barwanaga intambara yo kuvuga ngo Paul Kagame arahari ikindi kintu kintera ubwo bake abanyarwanda ni kimwe mu nyungu za bamwe nuko bamaze kubahereza ba Paul Kagame barenga ijana batandukanye mubareba Paul Kagame uyu munsi akabarije ya ejo bwacya Paul Kagame ukamubona ari umushinwa ejo Paul Kagame bwacya ukamubona ananutse ejo Paul Kagame bwacya ukamubona avuga nka pasitere Paul Kagame bwacya mukamubona avuga nk'umupadiri ibi bintu mubitekerezeho mu nyungu za bamwe Paul Kagame arahari ariko ntibashaka kugaragaza ko ibyo babona byerekana ko umuntu yapfuye kera akakanya bafite ikibazo ngo politike yacu yari yubakiye kuri uwo muntu none bahagaze ku murambo bawusubizamo umwuka bawusubizamo ubuzima ngo umuntu arahari yarapfuye hari ikindi kimenyetso padiri na Imana yigeze gutanga yaravuze ati ese umuntu bita David mwaba muherutse kumubona ko yabaga muri America n'umu girlfriend wakaba yaramubuze n'umuryango ukabuta mufite ari wari ufite impano yo kwigana Paul Kagame abahe ko banyirawe bamubuze icyo nimushaka kucyumva ahubwo yabivuze naba ngo muri kubeshya ngo twamubonye bahamagaze inama y'aba president baziranye Paul Kagame akabura yabarimo muri wa mukino w'aba mafia Paul Kagame akajyayo habara hantu ashaka kwisobanura Vensabiruta akabaragiye mwabagabo hashize umwaka n'amezi 8 agiye kuba 9 niba taruzuye perezida wanyu mwari muzi nta uhari ubuhari perezida Vensabiruta na perezida Sofia abantu babiri bakiranwa muvuga ko Paul Kagame wanyu hari ariko byajya no gusinya hakaba hari undi muntu bita ngirente akaba ariwe ugomba gukora iyo mirimo
mwarangiza mukatwereka uwo Perezida Paul Kagame ari mu bikorwa ari gufata imyanzuro habara ko abantu bamubona bamuzi Paul Kagame akabura Vincent biruta kagenda narababwiye ngo mwanza kumva muzabyumva ruko bigeze kure Louis Michel yaramanutse ma video bakinye bazana bideri niba ari inkingo ari yatanze niba ari ibiki niba ari ibyo kwibuka ntumbaza bashyiraho bideri umugabo mugufi ureshya namakohana bachi bivuga abantu bakivuga ati bisi byose byose byo iyo foto yarangitse ariko bayibitse barayibitse akakanya akavuyo ahantu hose barabasahura amafaranga ngo mutisuganya ejo mugafata bwa buhiri mugakubita mu menyo yimbwa amafaranga barayasahura ku buryo bwose bushoboka iterabwoba rirakoreshwa ku buryo bwose bushoboka mwarangiza mukagaruka ngo idamange n'intwari mwarangiza ubutumwa yatanze mukabunyaho kandi ibyo yavuze ntabwo ari ikinyoma ntabwo ari ukubeshya ibyo yavuze n'ukuri aka kanya umuntu wese ushobora gutera abaturage guhaguruka no kubaza uburenganzira bwabo ari arafungwa aricwa kubera ko abaturage bahagurutse wa Paul Kagame yashakishwa kabura muri ubwo buryo rero niyo mpamvu umuntu wese ushobora gutera abaturage kugumuka agomba kugira gute agomba gucecekeshwa hari umugabo umwe uyu munsi yanshekeje wa wundi nyiri nibari TV1 nibari iki wa wundi Kennesi byamugezeho narababwiye ngo muzabyemera bibagezeho byamugezeho ati ibintu ntabwo byumvikana tuwa ama Perezida Paul Kagame kahanyura na watangiye kwiyambaza iki none ze ibyo bintu byose ba mu gihugu kubera ibyo ngibyo bakoze byo kwiba amafaranga ku muvuduko kandi atari ngombwa aho bidakwiriye ayitegeko ritabihanira icyo nicyo kintu Kennesi yarabonye cyonyine cyakora umugabo wambwiye ati ariko ushobora kuba ari ubwambere urenganye ya icyo nababwira kimwe rero nuko byanze bikunze tugomba guhaguruka abubakiye inyungu zabo za politike kuri Paul Kagame bo bamaze guhomba ubu nibo bafatanije na Kigali kwemeza ko Paul Kagame agize gute ahari ibimenyetso by'ibihe bitwereka neza ikiri kuba uwibitse ifaranga ryose rishobora kuba ryafasha impinduka agomba kurizana iryo faranga karizana bakaribika kugira ngo abisuganya ntibisuganye ati mako uhagaze mu ruhande rwanjye rurumvikana cyane akaba ariyo mpamvu ikibazo cya politike y'iwacu nababwiye ngo ni kibanza kive mu mashyaka tubanze tube itimu imwe tube ikipe imwe twisuganye ubundi iby'amashyaka n'imyanya ya politike abaturage bazabyimenyera n'ubu ushobora gutekereza ko ashobora kuba yaba perezida abaturage buriya perezida baramufite ku mutima barabati icyaduha ngo akagatsiko kaveho mu perezida wacu turamufite kandi mu perezida azaba afite ibyago kuko nta gitugu kizongera kuba mu Rwanda ukundi ndababwiza ukuri rero ko ntabwo nibeshye kugira ngo ndirimbe indirimbo anamwarira hari byinshi nari nabonye mbahaye ibimenyetso nk'amako nshingiraho utambwiye ngo ajye mu nama z'abazungu abo bazungu nibo ubwabo bamushyizeho inyungu zabo nizo bari kuramira ariko ntibayobewe ko twahagurutse kandi icyo kibazo barakize bategereje gusa ko twebwe ahubwo tugira dute tugira icyo dukora noneho baze batubwira ukuri ariko witwaza ko ngo abazungu ngo bari babirimo uwo ni igicucu mbabwiza ukuri ni igicucu abazungu nibo bambere bamabandi ku nyungu za bene gihugu babo ntabwo ameze nkamwe aha muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bababwiye ko perezida ugiye abagombye gushakirwa abandi basa nkabo batambuka kimwe
babihemberwa none ubarazana wahariya ngo yango yariwe mu bwenge bwanyu nta nubwo mushishoza ngo mubanze ngo murebe mu myaka itambutse uwo muntu yarateye ati barasahura igihugu mwarangiza ngo byagenzu ibyaha byose muri kubishyira ku murambo nyamara ibyo byahagiye bizagaragara ko uwo murambo wari umurambo koko bizabagarukira mwebwe ntabwo ndi batindire kubera ko mfite ibiganiro byinshi cyane ndimo ndakora ngomba kujya mbibika nkabisohora igihe kigeze ndabona rero akakanya nshobora gufungira angaha ariko kandi mbasezeranirira ko ndibuze gukusanya makuru y'urutonde rw'ibijyanye n'inzoka mwavuze ngo abaturage bagiye guhabwa inzoka hari urutonde rurenga ibihumbi no ntabwo ari ibihumbi site zirenga 200 na zashyizweho mu gihugu bavuga ngo ni inzego zo kurwanya corona mu byumweru bibiri bishize bagiye bohereza abantu rero bahagarariye ubuzima muri buri muri za centre de santé mu bitaro muri za région sanitaire bagiye bohereza abantu n'amazina ndayafite n'amanimero ya telefone birahari ibi rero byo gutanga ubwo buruzi ni ibintu byizweho yo plan irahari imaze igihe ntabwo ari ukwango rero ngo byantunguye ibyo by'ikinini cy'inzoka nabyo turabivugaho ariko kandi mujye mutekereza mwumve ese ikinini cy'inzoka gihabwa buri muntu wese mu gihugu na ministre w'uburezi nawe ku buryo arwara izo nzoka akaba afite impungenge ko arahazahurira n'izo nzoka ko navuga nk'uriya muturage ujya gusangira amazi n'imbwa n'inka uwo ministre se nawe amazi anywa y'inyange nta buziranenge afite uwo ministre se nabo yangaje umukozi uvuye iriya mu gahenerezo iri wabona makuru nimukomeze mwibyire nimukomeze mwisekere icyo nemera cyo kimwe nuko byanze bikunze igisubizo kirahari kurangaza abaturage gukontrola abaturage kubaheza mu kera gati kugira ngo bataza kumenya ikijya mbere ariko abaturage banabizi kurusha abo banyepolitike bubakiye politiki yabo ku izina ry'umuntu ikindi kintu rero nababwira ni abantu bambwiye ati mako rwose kubera iki komanteri utazifunga hari komanteri zidukomeretsa hari komanteri zigutuka mbabwiza ukuri mwabantu ntabwo njye mako nshobora gufata telefone ngo njye kubloka umuntu ndafite icyo mpfa nawe umuntu araje arivugiye ibyo avuga aratukanye sibye ko nta n'umuntu ndabona untuka atanze igitekerezo cye uko acyumva hari abagiye badutuka mu nyuma aravuga ati bari twebwe bamaze kuhumuka bimaze kubageraho nka Kenesi aka kanya kuba agiye nshobora kubabazwa na komanteri umuntu atanze kubera ko umuntu atanze komanteri wenda se atanze komanteri y'ibyo mwita ibitutsi atanze komanteri uko abyumva ngahita mpaguruka nti uyu ngiye kumufunga kuko murumva ubwo twaba tuvuye tujyaye mumbwize ukuri niba ndashobora kwihanganira umuntu wanditse kwandika gusa ikintu kizagumaha abantu bakazajya bareba uko abantu batekerezaga mu myaka yashize ubwo ari unkubise urushyi namubabarira ari unyiciye ubwo namubabarira ari ungambaniye namubabarira niba uwanditse komanteri gusa kwa ngo yiruhutse ikindi kintu mugomba kumenya ni kimwe ntabwo iyo winjiye muri ibi bintu ugomba kujyanamo ibintu by'umujinya cyangwa se byiki oya ntabwo amagambo ubuvuga abari hamuzanye n'ivanjiri barakritika nibuzanye ibitekerezo byawe ukabishyira umuntu akaza akagutuka cyangwa undi akagushimira ni uburenganzira bw'uwo muntu nk'uko nafashe uburenganzira bwo kuvuga ibyo ushatse kandi utekereza kuba umuntu yaza akakubeshyira ni uburenganzira bw'uwo muntu niko ateka ibyo bizadufasha kugira ngo
umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe abantu batekerezaga gute iyo babonaga topic batumvikana babitekerezaga gute hari n'abafata ntuza ko batigendazwi iyi email yanjye ntabwo ndi buyemere reka mpindura izina noneho mbwire mako kuko mako amazi kumenya ko ari giye ejo yanyaduka aho nabo barabikora nge nakibazo mfite rero abo bantu nibaza nta muntu numwe ndabona urantuka kuko umuntu uzantuka neza nuzambira ati aha wibeshye dore uko byari bimeze ibintu nibakambimenyetse uwo azaba ntutse rwose mu buryo bwiza no umuntu uzaza akarambika amagambo y'abashumba aho ngaho akigendera akaza kanyita wenda siko ndi umunyamoko uriya niko abibona n'uburenganzira bwe uri udashaka kumvuga ku byamoko n'uburenganzira bwe niko abibona ntabwo rero umuntu ashobora kuzanurwa ntuke ngo mbabare hoya nanuwo ndabona nababwiye ko icyo gitutsi kiracyari muri laboratoire ntabwo kiraboneka wenda sicyabazaboneka umwaka utaha mu bindi akaza ari byo ngibyo ntabwo bibamo ndabashimiye rero nimugira amahoro y'Imana ntabwo nshaka kubatindira mukomere ku rugamba mukomere kandi mungira inama amakuru ndayafite nkuko nababwiye natangiye kuyegeranya ndetse nibyo by'ikigano ndi buze gukora mu yandi masaha bijyanye na n'ikinini cy'inzoka n'uburyo badeployinze bari abantu bahagarariye ubuzima na nimero yabo ya telefone yose bagiye bashyiraho n'ama email yabo biraha bimaze ibyumweru bibiri ibiro bagiye gukora nta ntibibatungure nibatungure gusa icyo nemera cyo nuko iby'inkotanyi zirimo no kurangaza no gukenesha no gutindahaza no kwica no gukontrola abaturage uko umwuka wabo umeze murakoze rero mwari kumwe na kabindi kanyu mako reka ndebe ko nabona aka karimbo kandi ngo nkabashyirireho ubundi mugire amahoro y'Imana turongera mu kindi kiganiro rwose ndi gutegura ko mfite ibiganiro byinshi cyane ngomba gutambutsa kugira ngo nkomeze umurongo wanjye ariko cyane cyane mfatiye ku butumwa bw'abagenzi banyoherereje